ijwi ry'igitabo. Bimwe mu bikubiye mu butumwa bwa ministre ushinzwe abakoloni Bwana Jules Racan bwo mu 1920 bwagenewe abamisiyoneri ba mbere ba Kongo Mbiligi n'ibindi bihugu bari barigaruriye u Rwanda n'u Burundi. Inshingano z'abamisiyoneri muri koloni yacu ubutaka twigaruriye. Abapadiri kandi bavandimwe murakaza neza mu gihugu cyacu cya kabiri Kongo Mbiligi n'ahandi hose twigaruriye. Bapadiri, akazi muhamagariwe gukora ikoroshye na gato kandi gasaba ubwitange. Muje kubwiriza ijambo ry'Imana, ariko ibwiriza butumwa mukora rigomba gushingira mahame yacu dusanganywe. Mbere na mbere inyungu zacu, intego yacu nyamukuru ntabwo ari ukumenyesha Imana birabura kuko bayizi kuva kera. Bavuga kandi bubaha Imana rurema rubasha usumba byose. Ibyo mbizi neza. Bazi ko kwica, kwiba, gusambana no gutukana n'ibindi ari bibi. Kubibigisha ni uguta igihe. Mugire umwete mu byo mugiye gukora. Muzirikana ko mugiye kubigisha ibyo basanzwe bazi. Muzirikane ko ubutumwa bwanyu nyamukuru ni ubwo korohereza abayobozi n'abanyemari bacu bari aho mukorera. Muri make ni ukuvuga ko muzajya musobanura mwigisha ivanjiri mu buryo bworohereza akazi kacu mu nyungu zacu muri aka gace k'isi twigaruriye. Dore ibyo mugomba kwitaho mukabizirikana mu nyigisho mutanga. Icya mbere, mubuze bari abirabura kugira ubutunzi bitaho bwaba buri ku butaka cyangwa buri munsi yabo. Mwirinda ko baturwanya cyangwa se umunsi umwe bakazatwivumburaho bakazatuvumbukana. Ubumenyi bwanyu mwibwiriza butumwa ubemerera kubona ingingo zibafasha kubakundisha ubukene. Urugero, mushobora kwifashisha handi hagira hati hahirwa abakene kuko ubwami bw'ijuru ari ubwabo. Ndetse naharya havuga ngo biragoye ko umukire ajya mu ijuru kuruta uko ingamiya yaca mu zuru ry'urushinge n'ibindi. Mugomba gukora uko mushoboye kose ku buryo abo birabura banga ubukire bubatinyisha, mubemeze ko ubukene ari bwo buzatuma bajya mu ijuru. Cya kabiri, mukoresha uko mushoboye ubagumishe ku byo mubigisha mu rwego rwo kwirinda ko bakivumbura. Abayobozi baduhagarariye n'abanyemari baje bazi ko bagomba guhutaza abo birabura babatuka babakubita. Si ngombwa ko abo birabura bagerageza cyangwa ngo batekereze kutwivumburaho. Ni muri urwo rwego mugomba kubigisha kwemera ibibabaho kuba banda rwemeye. Mubabwire kandi mubatoze kubaho bigana abatagatifu kwa kundi ko kugukubita mu musaya umwe maze nawe ukibwiriza ugategwa wa kabiri kandi ukababarira uwaguhemukiye ukugiriye nabi. Icya gatatu, mubangishe kandi mubace intege ku kintu icyo ari cyo cyose bakora bashaka kutwivumburaho. Aha ndatinda by'umwihariko ku mubare utari muto w'abafite ubuhanga budasanzwe mu ntambara batera abo birabura bagenzi babo kutatwumvira bakanga guca bugufi. Mu gihe bigaragara ko abantu bakuze batiteguye kuva kuri iyo migenzo n'imigenzereze yabo gakondo ya kera ngo batuyoboke buhumyi, mu minsi mikiri imbere bazaba bakiriho mugomba kwibanda ku bakiri bato mubigisha kwanga ibyo bya kera kugira ngo batazabisigarana. Abo bakiri bato mubigishe kumenya ariko mubarinde gusesengwa. Icya kane, by'umwihariko mubatoze kubaha no kuyoboka buhumyi. Iri hame rizashinga imizi neza mu gihe nta muco wo gusesengura uriho. Muri make, mugerageze kurwanya uburyo bwose bwatuma basesengura muhereye mu mashuri. Mubatoze kwemera badatekereje, badashyize mu gaciro. Mubashyirireho uburyo bwo kwicuza ku bibi bakoze. Ibi bizaborohereza kuneka no kuvumbura buri mwirabura wumva kandi ushaka ubwigenge bw'igihugu cye. Icya gatanu, mubatsindagiremo amahame y'ibyo namwe ubwanyu mutabasha gukora. Niba babaza impamvu mwe mudakurikiza ayo mahame, mubatoza mujye mubasubiza muti mukurikiza ibyo tuvuga mugakurikiza ibyo dukora. Nihashaka kugira abatabyumva mubabwire mwifashishije ya mirongo yo mu ivanjiri musobanukiwe cyane ko kwizera kudafite imirimo kuba gupfuye. Mubarakarire mubatere ubwo mubabwire ko hahirwa abemera batabonye. Icya gatandatu, mubabwire ko imitako yabo y'amashusho abajwe ari ibikorwa bya Satani. Mubibanyage, mubizane,
bipakiri mu nzu ndangamurage zacu za Terveren na Vatican mwibageza abo birabura abakurambere babo kugira ngo bambaze abacu batazigera babumva na rimwe. Cyakarindwi, ntuzigera uha intebe uwo mwirabura uje kukureba cyangwa ubusuru, ahubwo byibura ujye umuhita. Ntuzigera umutumira ngo musangire n'iyo we yaba akugaburira inkoko buri gihe ugiye kumureba. Icyamunane, mufate abo birabura bose nk'abana bato, mugomba guhora mubabeshya, mwamagana ibya kominizme kuko basaba kureka kubeshya no kukanamiza abo babirabura. Muri make bavandimwe, ibi ni bimwe mu mahame muzagenderaho kandi mukayashyira mu bikorwa. Ibindi ibitabo n'inyandiko bizabafasha bizabageraho mu gihe kitarambiranye. Umwami ategereje byinshi ku butumwa bwanyu, yiyemeje gukora igishoboka cyose ngo aborohereze muri ako kazi. Muzahabwa uburinzi bukomeye n'ubutegetsi, muzahabwa amafaranga muzajya mukoresha mwibwiriza butumwa no mu ngendo, muzahabwa ku buntu ubutaka bwo kubakaho, kandi muzanabona abagaragu ababafasha nta kiguzi. Ngibi muri make bapadiri bavandimwe ibyo nari nasabwe kubamenyesha. Dufatanyije dukorere kwagura igihugu cyatubyaye. Harakabaho umwami, harakabaho Ububiligi. Bisinywe na Minisitiri ushinzwe za koroni muri guverinoma y'Ububiligi, Jules Rancon.